nyuma y'imyaka 7 korale impuhwe ya ADEPR Gisenyi yongeye gusohora album yayo ya kabiri yise Nzaguhimbaza. Irashimira Imana. Get the money, Yesu.
Amazina ni radu muri jume dia kirese uyu ni mama uyu ni musaza wanje ubwo ndishangazi uri ya Yesu Kristo amen imana mwijuru bame Yeah.
abashali nacho yabashali Sobre ti.